Ariko mana yanjye, nta cyiza cyo kwiyanga, ndabibonye pe. Ubonye ibintu bankorewe ukatasa, nkubise ingumi neza neza, numva inzoka zirahenda. Reka nawe njye kwivuza pe. Yo, umugongo wawe uturikije, oh. Reka ye. Niko kabaka we, wamenye inkuru wa kintu. Ahubwo abafana bacu, hari akantu gashya twabazaniye. Kora subscribe kuri Zirimo Comedy, ubundi twiryohere uburyo, kandi inzogera, like, share na comment. Bye bye. Kumana uko ngomba. Bite sha, bica muko? Ni byiza, man. Byamaye, uje gukora iki se? Nanjye kubwira bari abanyarwanda. Bari abanyarwanda ngo tubabwire subscribe. Banta bica mu kwanga ibisanzwe. Nanjye banyita byogo nk'ibisanzwe. Kuri Zirimo Comedy. Ciao ciao, turabakunda Ciao, ciao, cyane. Turabakunda. Natwe abana dukunda Zirimo Comedy. Ariko mana isi nijoro ndaha uri kujya. Urashaka iki? Wewe mwaje. Urashaka Kare uri mwaje. Ahubwo urashaka iki? Uri kumuri. Reka ngwivuge. We ni iwanyu wa mushenzi. Iyo sura yawe sinyishaka muri zino karitsiye. Iyo sura yawe sinyishaka Sura muri zino yagize karitsiye. ikugize. Umva, njyewe inaha ngaha baranzi, ndi big man, ndi boss. Ariko niba shaka bakubwira, ntabwo bindeba. Umva, ibintu ni bibiri: iyo sura yawe urayikuramo uno muhanda cyane nkukuremo nabi. Umva, twumvikane wa muhungu. Kumvikana iki? Iyi nkuzi nanjye sunze uranzi wowe. Umva, reka ubwize ukuri, ngiye kubona nkuzo ubu nakumenye kuba ufite isura nk'iyo ngiyo. Isura ntabwo maze cyane muri karitsiye barabizi, ahubwo nta magambo menshi mvuga nawe. Urashaka iki? Urashaka iki? Nta magambo menshi mvuga nawe, wantu urandebera imbwa gusa. Uzi kucyakije cya kinazi, mana we, reka mve muri uno muhanda kanawungukiramo we. N'imiti ntibayifata. Ni abantu bafite amafaranga muri gihe muri zino karitsiye, ariko tuja uri mwajya he? Jewe. Uri mwajya he wa uri mwajya he? Urandebera. Uri mwajya he? Urebye no bisiringira nkubita. Wagicucu, iyo sura yawe ntabwo yicara muri zino karitsiye. Bakinazo wowe. Turashize none. Wagira ni abazungu. Reka wabwize ukuri. Umva, nta mwirabura dutunze umeze uko. Ndamukasuramo we, nta n'isu ndamukasuramo. Wese ubundi ushinzwe iki? Urugo rwa rwo. Hano Hano iyo sura ufite, iyo sura wajya ni niboro wajya. Reba ibyo bisatsi uko bimeze. Nta magambo menshi mujyane mwa mahero. No. Kubwira we. Bigenze gute? Eh? Ubaye iki? Uvuye he wowe kubona uri kuza mwirika? Hariya hari urusore duhuye rw'urutuku rurankubise rwose, numva inzoka zo mu nda zirahura. Nanjye hari urwo twahuye, wagira ngo rwari uruhago rw'ingurube. Ye? Eh? Wagira ngo rwari uruhago rw'ingurube, rurerure rusharambuye. Rurerure, rurerure cyane. Nawe ruragukubise. Sha, rurankurikiye, ahubwo twirukane twigendere. Reka ahubwo twigendere, mwana. Reka ye. Nimba nibaza rwose nkanabitekerezaho, akanazi bica mu kwanga, gafata abantu gatangire kabaserereze, gafata abasore muri karitsiye kabakubite, kabakure muri karitsiye. Reka niyicarire hano magumi kikanyobera nkweto, ndagakubita bahita bakajyana mu bitaro. Ahubwo arambona jewe. Ahantu nari nabuze we. Yampaye ngarura, turashize. Niko sha we, bitajya bitajya sha bitajya, nta n'icyo ruranga kuvuga. Reba agatsinda n'inyogosho kakangaje ngawe, mujye wiyogoshesha uko nguko. Urandebera ati uratinya ukaniga inanga ndi kongo inama baranzi ndi kongo nandi soro urandiga sha. Amanyasema sakano nta kinga kashoki iki. Uretse gatoya, ese we kumunuza nyine by'umujinya. Kwa gicucu. Nta kinaga mwana, ntabwo Ujya uramenyera wa mujinga. Ojyana. Ese ubundi jya uranzi? Uretse gatoya. Eh, Uretse ko mwana ako nawe rero ujya ushyiramo imiyaga pe. Urananjye urane kuri narinje narinje kugusuhuza. None biba ngombwa yuko dutangira gukina ako turabona isura. Iki isura. Iki se? Mayi, muramenye ako kantu ni kabi. Ndi murumuna wawe. Ako se wawe washizemo imiyaga. Ndi murumuna wawe, niwe ndi kubaza. Ntabwo uri murumuna wanjye, ariko ni wowe uri. Ni wowe nahenda nakwemera maze. Wemera nde? Wowe. Mujinga we. Ahubwo reka maze mubwire. Reka hasi wa mujinga we. Uzi ko nkubuze ikintu mu inzoka zirahennye mwana. Iki kirangiye kuba zahena. Eh? Aho usubiza imana maze mubaze. Uziko muri izi karitsiye ninjye nafashe kano gace n'agakabya wa mujinga we. Ubu njye aka gace ni akanjye, ariko none ubu nabivuyemo. Ngo ni akanjye, ni agasura muri iryo Ni akawe, ni akawe, ni akawe. Nawe pe, nawe, nawe. Nta n'amafaranga ufite wa mujinga. Amafaranga sinayakwiye mwana. Wikoreye iki koko? Numva ikintu mwisi cyangwa uretse gatoya yo, uretse gatoya mwana. Hano uzongera kwaza. Ntabwo nzongera. Hano uzongera kwaza. Oya rwose, ntabwo nzongera. Wampesire ubundi ugiye gutera. Ni hari haruguru iriya. Hari uzongera kuhagaruka hano. Aha ngaha ndahacitse, nta nubwo nzongera no kuhagera. Niduhura muhanda uzajya ubigenza gute? Eh? Uzajya ubigenza gute? Nzata niruka. Rero ko uzajya wiruka. Bareka nakikubona. Nagiye, nagiye. Inyana z'imbwa zijya zimenyera nta soni. Uzagaruka hano nzahita nkwereka gicucu. Uzongera. Nzahita nkumaramo umwuka njyewe. Ariko Mana yanjye, nta cyiza cyo kwiyenza, ndabibonye pe. Ubonye ibintu bankorewe, katasa nkubise ingumi neza neza numva inzoka zirahenda. Reka nawe njye kwivuza pe. Yo, umugongo warawuturikije, oh. Ukabuze ko nkunda cyane, unkorera sub, like ndetse na share.